Uyu muti ni mwiza cyane ku bana b'impinja mu kugabanya umuriro ndetse no ku bantu bakuru mu kugabanya umuriro. Uzi yuko iyo uwukoresheje neza cyane uyu muti ugeraho ukagira ngo hari indwara igiza imeze nka malariya neza neza, ufite umuriro mwinshi ndetse n'umutwe. Iyo ndwara uyu muti urayivura. Kandi murabizi guha abana b'impinja ibinini ntabwo ari byiza cyane, birabangiza. Ariko uyu muti iyo uwukoresheje bafite umuriro mwinshi rwose barakira cyane. Dore uko wawukoresha duhereye ku bana b'impinja. Fata aya mababi nk'uko mubireba, aya mababi ni ay'inturusu cyangwa se eucalyptus. Aya mababi urayafata ukayatotora cyangwa se ukazirika nka kuriya muri kubireba, ugashyira mu isafuriya ugasukamo amazi ukayarengeza ugacanira akabira. Yamara kubira, yari uruhinja ugiye kuvura, ufata ya mazi ari mu isafuriya ugatereka mu cyumba, ukajya uzunguzamo uduti cyangwa se agati cyangwa akuko, umwuka w'izi nturusu ugakwira mu cyumba. Wirukana udukoko ku ruhinja, ariko ukirinda gushyiramo izi nturusu, ukirinda kuzikoza ku mubiri w'umwana. Ahubwo ugafata amazi ahoze yavuye muri za nturusu, yahoze ariko y'akazuyazi, ukaba wayamwuhagiza. Ukayamwuhagiza umwana, umuriro rwose uhita ugenda. Noneho ku bantu bakuru, hari indwara neza neza izo ukagira ngo ni malariya yagufashe. Umutwe ukakurya, ukumva uri gutonekara umubiri wose, ukumva ufite umuriro mwinshi, rimwe ukagira ngo barakuroze cyangwa se ukagira ngo ni malariya warwaye. Icyo gihe ufata izi nturusu ukazicanira. Wamara kuzicanira, cyangwa se iyo udafashe izi nturusu, ubu bwoko bw'izi nturusu ziba zita ruvu, cyangwa se ugafata ya nturusu ya mayideni ifite utuntu tw'utubabi tureture, nayo ukayicanira. Uhitamo imwe, yaba iyi cyangwa iyo yindi, ukayicanira. Iyo nturusu amababi yayo ari mu isafuriya ukayacanira akabira, warangiza ukubikamo umutwe, ugashyiraho igitenge cyangwa se rido cyangwa se ikindi gitambaro wabona kikoroheye, ukacyubika ku isafuriya harimo umutwe wawe hejuru, ariko utawukojeje mu mazi kugira ngo udashya. Warangiza ukajya ugaraguzamo agati kugira ngo umwuka uze ari mwinshi. Noneho warangiza amazi yamara guhora ukayiyuhagiza. Ubikora rimwe gusa cyangwa kabiri, uhita ukira. Murakoze.